Ndashaka kugatega. Ugiye he? Ngiye mu mujyi muri quartier. Mu mujyi ni icyatanu. Ntarebe tugenda. Icara kuri moto tugenda. Nyishyura twahageze. Kuma 1000 gusa se. Yego twabonye 500. Sibyo? Twaje turi bangahe? Twaje turi babiri. Twaje turi babiri ariko umva ndagwa 75 nawe utanga 75. Kabagenzi mwabaye mute. Mpereza amafaranga yanyu. 500. 500 ahubwo uransubiza 25. Ubundi isaha ni mu mujyi unzanye. None se quartier mu mujyi se? Mpereza amafaranga yanjye 500. Ahubwo nawe urongera ahandi kwishyura icyatuzanye. Icyatuzanye ni iki? Ubu uri muzima. Iyi moto ahubwo mushoboye kuba muziranye wewe ahubwo ongera ahandi. Ahubwo uransubiza 25. Ntabwo tuvuye tuvuga 500. Wowe tekereza neza. Twaje turi babiri. Urumva? Kandi tugomba kugabana amafaranga kuko twasanye umunyenga. Umunyenga gute se ngiye ko mba ndi mu kazi ahubwo wowe impereza 500 yanjye. Mutari ni utaranizere reka nkubwize ukuri. Subira kwishyure. Mpereza amafaranga kandi windakaza. Mpereza 500. Ingara ikagiye nkwihorera. Reka ngiye nkwihorera. Abagabo baradukiza. Twaje turi babiri kandi umunyenga twawusangiye. Abahe bagabo se twavuganye ari abagabo bahari. None se wazana urubanza. Nitwa umunyenga twawusangiye. Ni ukuvuga ko wibye abamotari benshi nanjye uyu munsi ndabahorera. Ayagerayo. Ariko bite byawe. Ndekura cyangwa ngewe nkwereke. Nasoni. Kuramo. Hasi ubundi urakuramo iki? Ese mutari bimeze bite? Ndayikuriramo none wowe turavugana amafaranga ntunyishyure. Ako mutari ubwo rero nuko utarize. Nuko utize. Ngewe nakubise inka imbogo narazimaze ubu wandakaza nka. Yabuze uko mbyukana mvukana n'impyisi. Impyisi kuramo. Ndagutera jido ngewe nigiye kwa Karirosi kuramo. Uranze. Ava ahubwo utayicuka namombye. Naso. Ako nta hantu bakiza hano. Bakiza se hano ni he? Kigali hari abakiza. Mutari. Kuramo. Kuramo, kuramo. Urajya heze ushaka kuncika n'inkweto utazimana. Kuramo. Ariko urajya. Urajya ngo banyibe moto na kasike. Kuramo izo nkweto. Nasoni mwihaye kutwambura nasoni. Kuramo. Twara rumwe ruguza 25. Rumwe? Ndagusigira ayo masogisi yonyine. Twara rumwe. Kuramo. Ibyo uvuga ni ibiki? Twara rumwe ariko. Ako rumwe ndutwaye gute? Mwiha kudukinisha nasoni. Nimukadukinisha abamotari. Tuba twazindutse dushaka amafaranga. Ukajya ni ukuvuga wibye abamotari benshi. Urumva? Motari nuko duwe nashonje. Ngwiki? Yo dura nariye ngurebe. Nasoni mwiha gutega amamoto nta mafaranga mufite. Ndazitwara mwiha kutwambura gusa.